yanyoye kamarade na Emile bagize urutya barawukwaka barangije barongera gusubiza kwa mama cyose baricara baravuga ati rero reka tumuhereze baba barangumuhereje wumva ikibabaje rero kuva bawumuhereza ntarabyuka ubwo mama sino se turakora iki umva si ikindi kibabaje none waje kumuzana ugiye se uhagarara hano umva ikindi kibabaje umva nyikubwire Fabiola uramushaka habaye iki umva ikindi kibabaje umuntu bita Kanyana na nyina nibo babimenye mbere bamaze kubimenya wa mwana Emeline udukorera hano abagize uryaragiye arumviriza yumva bari kubivuga ati yawunyoye barishimye bo baserebuye murumva noneho hagarabyuka ngo hashize iminsi 3 aryamye uriya mwana Fista baraje ati waruzi byabaye bamuhaye umuti wacu bahangayitse none se mama se hagarabyuka twari by'uburyo turi ngaho ni mundebere noneho ngo kagirwa niko Fabiola ugiye se wo ariko Fabiola yasaze umuringa mu bubike mbere yo kumwereka iribagiza no kumubwira ibi byose muzabanza mumwerekeye umuringa wibuka akababwira aho wibuka niba nawuzi uzamenye ko n'ibindi abyibuka ubwo niyibuka ko uyu muringa tuzamenye ko yakize uzahita tumenya ko yakize byarangiye yego cyo ni ikindi cyo ni ikindi kintu buriya iki nicyo kimenyetso cyatwereka ko iribagiza yakize yibuka nyina akibuka n'urupfu rwe akanamwibuka n'ubuzima bwe kuko ndahamya ko icyo ni ahubwo icyo ni sawa kuko n'ubundi ntabwo twari kuzamenya ikintu yibuka icyo ari cyo nubwo bibaye ngombwa ko azibuka uyu muringa papa ni ukuri urakoze pe ahubwo mbere yo kumwereka ibi byandiko n'ibiki kandi nabwo papa ahubwo tape pari tape ugende ariko iki kamarane turebe kiriya turebe dore inzu ndebere iyi nzu se igeretse yari yabo iyi gusa se none se impamya ko ibintu byose bakibifite ndebere ndi kubyumva turebe none se dore indi nzu turebe Fabiola tufashe amavarisi yawe ugiye he Fabiola arasize pe Sifa warasaze no ufuragiye urufunze bikapu ragiye koko reka nigendere ibi bibazo n'ibyanyu nimwe mwabijemo sibyo kubera ko ngewe ndimo ndabireba turi muri gereza Fabio yabaye tera none se urusubiduterera What's up people, nizere ko mumeze neza ndetse waje kubukurikirana filme inzira y'umusaraba ndetse yaje kuba itambuka kuri uno munsi. Ibitekerezo ni byinshi cyane ndetse abantu baracyari mu rujijo. Uwo bita iribagiza nyuma yo kunywa umuti byaje kuba bikomera cyane ndetse baracyategereje kureba ko ari buze kuba yakanguka. Abantu amaso yaheze mu kirere. Ikintu mwishimiye nuko filme yaje kuba isohoka ariko idatinze cyane kubera ko mwaje kuba muyibona kandi muyibonera igihe. Kora subscribe kuri no YouTube channel, tugiye kujya tugaruka ku biganiro bimwe na bimwe bigenda bigaruka kuri filme inzira y'umusaraba ndetse nawe wakomeje kugenda utanga ibitekerezo ndetse unagaragaza uburyo wiyumva kuri no filme. Ni ibintu by'agaciro. Episode ya 91 episode twabonyemo uburyo uwo bita Mama Kanyana yagize ubwoba nawe nk'umuntu utajyaga agira ubwoba. Aravuga ati se mu by'ukuri biraza kuba bigenda gute kubera ko uwitwa iribagiza nawe ni mu bantu bakomeje kugenda bateza inkeke. Gusa uwo bita Rugema mu magambo akomeye cyane mu kuba adafite kuba yakigarura mu buryo bumwe cyangwa ubundi, yaje kuba agaragaza yuko agiye gukora ibishoboka byose akaba yagera ku bita iribagiza akamutera urushinge ruhita rumusiga ubuzima bwe butari ahantu heza ndetse aza guhita abipanga ari kumwe na Mama Isimbi cyangwa Mukanambara uwo bita
Fabiola. Byose rero nibyo mwagiye mubona ndetse kuri episode y'uno munsi mwagiye mukurikirana uko byagiye bigenda. Kuri wowe rero waje kubuyireba wabonye uburyo Fabiola yaje guta umutwe ndetse aza kuba abura uburyo abigenza, aravuga ati ese biraza kuba bigenda gute, ndaza kuba mbyitwaramone. Rero uwo bita Cyusa yaje kuba yikoma bikomeye cyane ba kamarade ndetse na Emile, aravuga ati mu bintu bishoboka byose mu byo bakora Imana ibafashe uwo bita Iribagiza ataza kugira ikibazo na kimwe agira, ndetse aza kubabwira yuko yifuza yuko babahamagara kuri telefone bakamubwira ibyo baba barakoreye uriya muti. Gusa Kanyana nawe yaje kuba yemera icyo kintu, aravuga ati reka tubahamagare tubabaze twumve ese bimeze bite. Ndagushimye ko waje kuba udukurikirana ndetse ukomeza kugenda ubana natwe nyuma y'ibitekerezo byinshi cyane, nyuma y'uko mwagiye mugaragaza yuko mwishimira uburyo ino episode. Murabona bino bintu bizagendekera gute umuryango kwa Rugema? Ise umusaza wa Iribagiza naramuka amenye ibintu byabaye kuri mushiki we araza kuba abyitwara mate, dore ko nawe n'umwe mu bantu uteje ikibazo yaba ku ruhande rwa Cyusa ndetse no ku ruhande rwa Fabiola, kubera ko bishobora kuba utabiza bigahindukira bikaza gutuma uwo bita Rugema avuga ati umwana wanjye ibintu mwamuteye ni ibiki bituma abasha kuba atabyuka, ndabajyana kubarega muri RIB cyangwa ndabajyana kubarega kuri polisi. Ubona ko bishobora kuzavukamo ikibazo kitari icya hafa. Uwo bita rero kamarade na Emile baje kuba bibonera imitungo yose uwo bita papa wa Iribagiza yaratunze. Harimo amazu menshi meza cyane y'ama etage, harimo ibintu byinshi cyane, amafaranga menshi. Ubona ko ino mitungo ihagaze ndetse baje kuba bumirwa baravuga bati iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Rero uwo bita Iribagiza mu gihe tugitegereje yuko aza kuba yakanguka, byonyine ni ikintu gikomeye ko tubasha kuba twabishyiraho akadomo. Reka turebe tunyuze amaso mu bitekerezo bimwe na bimwe mwagiye mutanga, ndetse bya bitekerezo ubona ko bishobora kuba bifite ingaruka nziza muri sosiyete nyarwanda. Nyambabwira ni ahantu muri hose ntabwo ugomba kuba wakica intege cyangwa ngo wumve ko ibintu birimo biraba wowe bitakureba ku ruhande rumwe, ahubwo uba ugomba kwiyumva nk'umuntu ukomeye w'agatangaza. Rero ibitekerezo ni byinshi cyane, ndetse abantu ubona ko mwishimiye uburyo uwo bita kamarade na Emile bagaragaje iriya mitungo, kubera ko ni ikintu abantu benshi mwari mutegereje. Tudatinze rero reka tube duhera kuri comment y'uwitwa Nyampinga Letitia, yanditse ati abantu Imana ikomeje gutiza ubuzima tukaba turi kurebana inzira y'umusaraba kabisa tumenyane. Uwitwa Nyirarukundo Claudine yanditse ati abantu mwanga Fiston mwanjye ni munyiherera like. Uwitwa Inyuramutima yanditse ati koma Cyusa mugabanye ku bwoba Iribagiza ntacyo ari bube arabyuka yibutse ababyumva nkanjye twagiye kabisa. Uwitwa Tuyisenge Ubudasiba official yanditse ati iki cyana cya Fiston ndacyanga, abacyanga nkanjye ni mume like. Uwitwa Evangeline Dusenge Maria yanditse ati mama Cyusa Imana niyakire gusenga kwawe, warasenze Cyusa arakira na Iribagiza nabyuke mu izina rya Yesu Kristo. Uwitwa Gasabo Rwanda yanditse ati abantu babona ko Iribagiza igihe amaze asinziriye agiye kwibuka ukuri kose nimumereze like. Noneho uwitwa Umutesi Solange yanditse ati ahubwo harahiye pe Iribagiza ari kwibuka mana we, ababona ko filime yaryoshye nimunyihere like. Reka kandi tujye ku wundi witwa Odile Ishaki yanditse ati nanjye ni mundemere turayike kuko mbaye uwa mbere.
reka turebe undi witwa Mushimiyimana Alice yanditse ati kwa mama Cyusa mwigira ubwoba kuko bitewe n'igihe amaze yaribagiwe agomba no kumara igihe kinini asinziriye kugira ngo yibuke byose ababyumva nkanjye mwandire ku gatima. Uwitwa Ntawuyirusha imbaraga Federance yanditse ati abantu mukomeje gusengera iribagiza ngo akanguke tumenyane. Ikindi uwitwa Isa Hagabimana yanditse ati abari gucungacunga nkanjye ni mu merezi like. Uwitwa Mutuyimana Brandine yanditse ati nimutubwire ko iribagiza yapfuye kuko sinazongera kuyireba ahubwo ejo muzatwereke yibutse byose kuko dukeneye kubona ukuri. Reka ngushimire wowe wakomeje kugenda ubana natwe ndetse nizera neza yuko filime Inzira y'Umusaraba irimo iragenda ikomeza kuba yakwegeza hafi. Kora subscribe, ibindi byose Imana ikomeze iduhane umugisha. wibuka akababwira aho wibuka niba nawuzi uzamenye ko n'ibindi abyibuka. ubwo niyibuka ko uyu muringa tuzamenye ko yakize, tuzahita tumenya ko yakize byarangiye. Yego icyo ni ikindi icyo ni ikindi kintu buriya. Iki nicyo kimenyetso cyatwereka ko iribagiza yakize. yibuka nyina, akibuka n'urupfu rwe, akanamwibuka n'ubuzima bwe, kuko ndahamya ko icyo ni ahubwo icyo ni sawa, kuko n'ubundi ntabwo twari kuzamenya ikintu yibuka icyo ari cyo. nubwo bibaye ngombwa ko azibuka uyu muringa. Papa ni ukuri urakoze pe. ahubwo mbere yo kumwereka ibi byandiko n'ibiki kandi nabwo papa kumwereka tape pari tape ugende ariko iki kamarane turebe kiriya turebe dore inzu, ndebere inzu, ndebere inzu. iyi nzu se igeretse yari yabo iyi gusa se none se impamya ko ibintu byose bakibifite. ndebere ndi kubyumva turebe piyano dore ni none se dore indi nzu we turebe. Fabio ufashe amavarisi yawe ugiye he? Fabio arasize pe. Isifa warasaze no usuragiye urufunze ibikapu uragiye koko. Reka nigendere, ibi bibazo ni ibyanyu nimwe mwabijemo sibyo, kubera ko ngewe ndimo ndabireba turi muri gereza. Fabio yabaye tera. none se urasubiduterera. Ndagushimiye cyane kandi nguhaye ikaze. Filime Inzira y'Umusaraba byatangiye benshi batayumva, gusa kuri ino saha abantu mwamaze kuba benshi cyane ndetse muyikunda cyane. Reka tugaruke kuri episode ya 91 season ya 2. Ese muribuka yuko hari kubura episode 9 zonyine kugira ngo tugere kuri season ya 3? Tugendeye kuri kalendari yatambutse, season ya 2 agizwe n'ibice 100. Kuri izi saha twavuga ko bimaze kuba ibice 191, hari kubura ibice 9 kugira ngo tugere ku gice cya 200 gifunga season ya 2. Ese uwo bitiri bagiza nyuma y'uko anyweye umuti bizagenda bite? Papa wa Emile akomeje kubereka amabanga agiye atandukanye, harimo n'imitungo, imiturirwa, impapuro, ibyangombwa by'ubutaka ndetse n'ibindi. Ahangaha ntabwo twakwirengagiza uruhare rukomeye cyane rwa Kamarade na Emile mu gushakira ubutabera iribagiza. Mu magambo yombi yaravuze ati ibi byose turimo turabikora tubikorera nde? Ahangaha ni muri episode yatambutse, dore ko bitiri bagize kimara kubura umuti yanze kuba yawunywa. Ese uwo bita Rugema kwinshishi zikomeje kwitura mu isosi ye, ubwoba bukomeje kuba bwinshi kuri Cyusa, Sylvie, mama Cyusa, Kanyana ndetse na mama Kanyana. Iribagiza ko atabyuka byo tubyitege gute? Reka nkurakirikire gukurikirana episode ya 92, dore ko bizabishoboka ku munsi w'ejo, ku munsi wo kuwa 2, ndetse
igitekerezo cyawe ni ingenzi. Fabiola, byose rero nibyo mwagiye mubona ndetse kuri episode y'uno munsi mwagiye mukurikirana uko byagiye bigenda. Kuri wowe rero waje kubuyireba wabonye uburyo Fabiola yaje guta umutwe ndetse aza kuba abura uburyo abigenza, aravuga ati ese biraza kuba bigenda gute, ndaza kuba mbyitwaramo ne. Rero uwo bita Cyusa yaje kuba yikoma bikomeye cyane ba kamarade ndetse na Emile, aravuga ati mu bintu bishoboka byose mu byo bakora Imana ibafashe. Uwo bita Iribagiza ataza kugira ikibazo na kimwe agira, ndetse aza kubabwira yuko yifuza yuko babahamagara kuri telefone bakamubwira ibyo baba barakoreye uriya muti. Gusa Kanyana nawe yaje kuba yemera icyo kintu, aravuga ati reka tubahamagare tubabaze twumve ese bimeze bite. Nagushimye ko waje kuba udukurikirana ndetse ukomeza kugenda ubana natwe nyuma y'ibitekerezo byinshi cyane, nyuma y'uko mwagiye mugaragaza yuko mwishimira uburyo ino episode. Murabona bino bintu bizagendekera gute umuryango kwa Rugema? Ise umusaza wa Iribagiza naramuka amenye ibintu byabaye kuri mushiki we araza kuba abyitwaramo mate, dore ko nawe n'umwe mu bantu uteje ikibazo yaba ku ruhande rwa Cyusa ndetse no ku ruhande rwo kwa Fabiola, kubera ko bishobora kuba utabiza bigahindukira bikaza gutuma uwo bita Rugema avuga ati umwana wanjye ibintu mwamuteye ni ibiki bituma abasha kuba atabyuka, ndabajyana kubarega muri RIB cyangwa ndabajyana kubarega kuri polisi. Ubona ko bishobora kuzavukamo ikibazo kitari icya hafa. Uwo bita rero Kamarade na Emile baje kuba bibonera imitungo yose uwo bita papa wa Iribagiza yaratunze. Harimo amazu menshi meza cyane y'ama etage, harimo ibintu byinshi cyane, amafaranga menshi. Ubona ko ino mitungo ihagaze ndetse baje kuba bumirwa, baravuga bati iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Rero uwo bita Iribagiza mu gihe tugitegereje yuko aza kuba yakanguka, byonyine ni ikintu gikomeye ko tubasha kuba twabishyiraho akadomo. Reka turebe tunyuze amaso mu bitekerezo bimwe na bimwe mwagiye mutanga, ndetse bya bitekerezo ubona ko bishobora kuba bifite ingaruka nziza muri sosiyete nyarwanda. Nyambabwira ni ahantu muri hose ntabwo ugomba kuba wakica intege cyangwa ngo wumve ko ibintu birimo biraba wowe bitakureba ku ruhande rumwe, ahubwo uba ugomba kwiyumva nk'umuntu ukomeye w'agatangaza. Rero ibitekerezo ni byinshi cyane, ndetse abantu ubona ko mwishimiye uburyo uwo bita Kamarade na Emile bagaragaje iriya mitungo, kubera ko ni ikintu abantu benshi mwari mutegereje. Tudatinze rero reka tube duhera kuri comment y'uwitwa Nyampinga Letitia, yanditse ati abantu Imana ikomeje gutiza ubuzima tukaba turi kurebana inzira y'umusaraba kabisa tumenyane. Uwitwa Nyirarukundo Claudine yanditse ati abantu mwanga Fiston mwanjye ni munyiherera like. Uwitwa Inyuramutima yanditse ati koma Cyusa mugabanye ku bwoba, Iribagiza ntacyo ari bube arabyuka yibutse ababyumva nkanjye twagiye kabisa. Uwitwa Tuyisenge Ubudasiba official yanditse ati iki cyana cya Fiston ndacyanga, abacyanga nkanjye ni mume like. Uwitwa Evangeline Dusenge Maria yanditse ati mama Cyusa Imana niyakire gusenga kwawe, warasenze Cyusa arakira na Iribagiza nabyuke mu izina rya Yesu Kristo. Uwitwa Gasabo Rwanda yanditse ati abantu babona ko Iribagiza igihe amaze asinziriye agiye kwibuka ukuri kose nimumereze like. Noneho uwitwa Umutesi Solange yanditse ati ahubwo harahiye pe, Iribagiza ari kwibuka mana we, ababona ko filime yaryoshye nimunyihere
like. Reka kandi tujye ku wundi witwa Odile Ishaki yanditse ati nanjye ni mu ndemere turayike kuko mbaye uwa mbere. Reka turebe undi witwa Mushimiyimana Alice yanditse ati kwa mama Cyusa mwigira ubwoba kuko bitewe n'igihe amaze yaribagiwe agomba no kumara igihe kinini asinziriye kugira ngo yibuke byose. Ababyumva nkanjye mu mwandire ku gatima. Uwitwa Ntawuyirusha imbaraga Federance yanditse ati abantu mukomeje gusengera iribagiza ngo akanguke tumenyane. Ikindi uwitwa Isa Hagabimana yanditse ati abari bari gucungacunga nkanjye ni mu merezi like. Uwitwa Mutuyimana Brandine yanditse ati nimutubwire ko iribagiza yapfuye kuko sinazongera kuyireba ahubwo ejo muzatwereke yibutse byose kuko dukeneye kubona ukuri. Reka ngushimire wowe wakomeje kugenda ubana natwe ndetse nizera neza yuko filime Inzira y'Umusaraba irimo iragenda ikomeza kuba yakwegeza hafi. Kora subscribe, ibindi byose Imana ikomeze iduhane umugisha. Dore inzu ndebere inzu. Ndebere inzu. Iyi nzu se igeretse yari yabo iyi gusa se none se impamya ko ibintu byose bakibifite. Ndebere inzu. Dore n'ibyangombwa ndi kubyumva turebe piano. Dore ni none se dore indi nzu we turebe Fabio ufashe amavarisi yawe ugiye he? Fabio arasize pe. Ese Fabio warasaze no usuragiye urufunze ibikapu uragiye koko? reka nigendere, ibi bibazo ni ibyanyu nimwe mwabijemo sibyo, kubera ko ngewe ndimo ndabireba turi muri gereza. Fabio yabaye tera. none se urusubidutererana Fabiola. Byose rero nibyo mwagiye mubona ndetse kuri episode y'uno munsi mwagiye mukurikirana uko byagiye bigenda. Kuri wowe rero waje kubuyireba wabonye uburyo Fabiola yaje guta umutwe ndetse aza kuba abura uburyo abigenza. Aravuga ati se biraza kuba bigenda gute, ndaza kuba mbyitwaramone. Rero uwo bita Cyusa yaje kuba yikoma bikomeye cyane ba kamarade ndetse na Emile. Aravuga ati mu bintu bishoboka byose mu byo bakora Imana ibafashe. Uwo bita iribagiza ataza kugira ikibazo na kimwe agira, ndetse aza kubabwira yuko yifuza yuko babahamagara kuri telefone bakamubwira ibyo baba barakoreye uriya muti. Gusa Kanyana nawe yaje kuba yemera icyo kintu. Aravuga ati reka tubahamagare tubabaze twumve ese bimeze bite. Nagushimye ko waje kuba udukurikira ndetse ukomeza kugenda ubana natwe nyuma y'ibitekerezo byinshi cyane, nyuma yuko mwagiye mugaragaza yuko mwishimira uburyo ino episode. Murabona bino bintu bizagendekera gute umuryango kwa Rugema? Ise umusaza wa iribagiza naramuka amenye ibintu byabaye kuri mushiki we araza kuba abyitwaramo mate, dore ko nawe n'umwe mu bantu uteje ikibazo yaba ku ruhande rwa Cyusa ndetse no ku ruhande rwo kwa Fabiola, kubera ko bishobora kuba utabiza bigahindukira bikaza gutuma uwo bita Rugema avuga ati umwana wanjye ibintu mwamuteye ni ibiki bituma abasha kuba atabyuka, ndabajyana kubarega muri RIB cyangwa ndabajyana kubarega kuri polisi. Ubona ko bishobora kuzavukamo ikibazo kitari icya hafa. Uwo bita rero Kamarade na Emile baje kuba bibonera imitungo yose uwo bita papa wa iribagiza yaratunze. Harimo amazu menshi meza cyane y'ama etage, harimo ibintu byinshi cyane, amafaranga menshi. Ubona ko ino mitungo ihagaze ndetse baje kuba bumirwa, baravuga bati iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Rero uwo bita iribagiza mu gihe tugitegereje yuko aza kuba yakanguka, byonyine ni ikintu gikomeye ko tubasha kuba twabishyiraho akadomo. Reka turebe
tunyuze amaso mu bitekerezo bimwe na bimwe muba mwagiye mutanga, ndetse bya bitekerezo ubona ko bishobora kuba bifite ingaruka nziza muri sosiyete nyarwanda. Njya mbabwira ni ahantu muri hose ntabwo ugomba kuba wakica intege cyangwa ngo wumve ko ibintu birimo biraba wowe bitakureba ku ruhande rumwe, ahubwo uba ugomba kwiyumva nk'umuntu ukomeye w'agatangaza. Rero ibitekerezo ni byinshi cyane, ndetse abantu ubona ko mwishimiye uburyo uwo bita Camarade na Emile bagaragaje iriya mitungo, kubera ko ni ikintu abantu benshi mwari mutegereje. Tudatinze rero reka tube duhera kuri comment y'uwitwa Nyampinga Letitia, yanditse ati abantu Imana ikomeje gutiza ubuzima tukaba turi kurebana inzira y'umusaraba kabisa, tumenyane. Uwitwa Nyirarukundo Claudine yanditse ati abantu mwanga Fiston mwanjye ni munyiherera like. Uwitwa Inyuramutima yanditse ati koma cyusa mugabanye ku bwoba iribagiza ntacyo ari bube arabyuka yibutse ababyumva nkanjye twagiye kabisa. Uwitwa Tuyisenge Ubudasiba official yanditse ati iki cyana cya Fiston ndacyanga, abacyanga nkanjye ni mume like. Uwitwa Evangeline Dusenge Maria yanditse ati mama Cyusa Imana niyakire gusenga kwawe, warasenze Cyusa arakira na iribagiza nabyuke mu izina rya Yesu Kristo. Uwitwa Gasabo Rwanda yanditse ati abantu babona ko iribagiza igihe amaze asinziriye agiye kwibuka ukuri kose nimumereze like. Noneho uwitwa Umutesi Solange yanditse ati ahubwo harahiye pe iribagiza ari kwibuka mana we, ababona ko filime yaryoshye nimunyihere like. Reka kandi tujye ku wundi witwa Odile Yishaki yanditse ati nanjye ni mundemere turayike kuko mbaye wa mbere. Reka turebe undi witwa Mushimiyimana Alice yanditse ati kwa mama Cyusa mwigira ubwoba kuko bitewe n'igihe amaze yaribagiwe, agomba no kumara igihe kinini asinziriye kugira ngo yibuke byose, ababyumva nkanjye mwandire ku gatima. Uwitwa Ntawuyirusha Imbaraga Federance yanditse ati abantu mukomeje gusengera iribagiza ngo akanguke tumenyane. Ikindi uwitwa Isa Hagabimana yanditse ati abari gucungacunga nkanjye ni mumereze like. Uwitwa Mutuyimana Brandine yanditse ati nimutubwire ko iribagiza yapfuye kuko sinazongera kuyireba, ahubwo ejo muzatwereke yibutse byose kuko dukeneye kubona ukuri. Reka ngushimire wowe wakomeje kugenda ubana natwe, ndetse nizera neza yuko filime Inzira y'Umusaraba irimo iragenda ikomeza kuba yakwegeza hafi. Kora subscribe, ibindi byose Imana ikomeze iduhane umugisha. Reka nongere ngo wikaze kandi ngushimire ko ufunguye ino video. Mu minsi yatambutse twagiye tubona filime nziza zigenda zitambuka muri iki gihugu, ariko filime Inzira y'Umusaraba ni imwe muri filime zaje zihindura sosiyete nyarwanda. Uwikana range uwo mu duce tugiye dutandukanye wese ugasanga ari kwirahira no filime, ni ukubera inkuru itangaje irimo, ndetse yakomeje kuba amayobera. Byose reka tugaruke kuri episode yatambutse kuri uno munsi. Ni season ya 2 episode ya 91. Ese 92 yo muyiteguye gute? Ibibazo bikomeje kuvuka mu muryango wo kwa Rugema, amagambo abaci intege, ubwoba ni bwinshi mu muryango wo kwa Cyusa. Ese ko Cyusa yafashe umwanzuro wo kuba yabishyira kuri Camarade mu gihugu bitiribagiza yabatinze kubyuka? Mama Kanyana wakomeje kurwara intambara itoroshye cyane mu kuba yahumuriza uwo bitiribagiza. Kuri izi saha akaba yanyweye umuti, yego ni intambwe ikomeye ishimishije yateye, ariko se
ni iki kihishe inyuma yo kuba atarabyuka nyuma y'uko anyweye umuti? Ese ibipimo bakozesheje ntabwo ari byo? Ese Kamarade na Emile baba bamuhaye umuti utari wo? Byose reka tuze tubirebere hamwe, dukoresha imboni y'irya kure maze turebere hamwe ni ukubera iki ibi byose biri kuba. Turifashisha ibitekerezo bya bamwe, dore ko mwagiye munagaruka yuko byanga byakunda kubera iminsi itambutse uwo bitiri bageze atibuka, ari nayo minsi ishobora kuba yagarukiramo kugira ngo basi wa muti ubashe gukora igikorwa gikomeye cyane aje kwibuka. Nguhaye ikaze kuri subscribe kuri ino YouTube channel, ndetse nitwa Kerodi, ningiye tugiye kubana. Munyemerere dutangire. Ubwo uwo bita Sylvie yarageze mu rugo rwo kwa Rugema. Iyo yagezemo nta kindi kindi abaje kureba, ni Kanyana, mama Kanyana cyangwa coach, dore ko ariho bakunda guhurira. Yari amaze kubagezaho inkuru nziza, ya nkuru y'uko uwo bitiri bageze noneho yanyweye umuti, ariko arenzaho akantu ko kuvuga ngo kuva yamara kunywa uwo muti ntabwo arigera abyuka, kandi iminsi maze kwirenga ari 2. Turi kwibaza ngo ni ikihe kibazo cyabayeho. Kanyana mu magambo yatuje aravuze ati buriya Imana iri gukora ibitangaza, ndetse si ngombwa yuko mumujyana kwa muganga ngo ibyo byose bikunde bibi. Rero uwo bita Sylvie ubwoba ni bwinshi cyane. Muri ako kanya umukozi wo kwa Rugema yaje yirukanka, ndetse asanga Fabiola Mukanambara bari kuganira. Nta yindi nkuru yahise abagezaho usibye inkuru y'incamugongo kuri bo, guseka inkuru ishimishije kuri bamwe nka mama Kanyana ndetse n'abandi. Iribagiza yanyweye umuti, ndetse mbyumvise mama Kanyana arimo arabivugana n'umukobwa we ndetse na Sylvie. Iyi ni imvugo yakoresheje, imvugo itayiguye neza bano bombi, kubera ko byabaye nk'igikuba gicitse. Amagambo ashira ivuga, ndetse barushaho gushakisha igisubizo kindi bakoresha. Ese biraza kugenda bite uwo bita Rugema nibimugeraho? Bidatinze muri ako kanya Rugema nawe yahise aza nk'ibisanzwe. Gusa mu kuhagera nawe yakubiswe n'inkuba abonye ukuntu bameze. Arushaho kugenda begera babaza ati ese ni ikihe kibazo kiri hano? Mu kumusubiza bambwiye bati urabigenza ute ko mbona amazi yacu yarenze inkombe, umusare ugomba kutwambutsa nawe yagiye, ndetse turi hano dusumirijwe n'ibibazo bikomeye cyane kubera ko ino saha tuvugana Iribagiza yaje kubanywa wa muti. Mu kubyumva gutyo nawe umutwe wahise utakara. Gusa uwo bita Fabiola nk'umunyamipango ukomeye cyane wabo yaje kuba bahereza igitekerezo, aravuga ati mu gihe agisinziriye murabyumva mute turamutse tumuteye urushinge ruhita rumurangiza burundu. Ndetse baje kuba bamushyigikira, ndetse baza kuba babigenza gutyo. Muri ako kanya Fabiola yabaye nk'utaye umutwe yinjira mu nzu, si ugufata ibikapu, arasohoka arazenguruka. Mukuru we ngo amurebe, aravuga ati noneho Fabiola arasaze biranze. Ku rundi ruhande mama Kanyana, Cyusa, Sylvie ndetse na mama Cyusa bicaye muri salo bari kwibaza kubera iki byose birimo biraba. Cyusa akomeje gushyira ikibazo kuri Kamarade na Emile, ndetse bizagorana cyane mu gihe uwo bitiri bageze azaba atarabyuka. Amwe mu magambo akomeye umusaza papa wa Emile yaje kubabwira, yaberetse imitungo, inzu nziza z'imiturirwa, ama etaje ageretse kangahe, byose yari imitungo y'umugabo w'intarumikwa, umugabo warangwaga n'ukuri ndetse no gukora. Uwo nta wundi ni papa wa Iribagiza. Reka ngushimire ko wankurikiye kuno munsi, twitege mu yindi episode. Ndetse nimba basi uri umuntu ndagusabye ubashe kuba wamereza subscribe kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro. Mu minsi yatambutse episode ko zagendaga zisohoka ntabwo mwagendaga mwishima, gusa kino gihe urabona ko nk'uko bita Kamarade akaba inkingi ya mwamba muri ferme inzira y'umusaraba, by'umwihariko muri timu ya Big Family TV yaje kubatangaza yuko byose mwifuje kubona mugiye kubona muri no episode. Hasta la vista, Imana ikomeze ibane namwe.